Iyo abantu bakundana koko urukundo rwa nyarwo, true love, ntibasiganwa. Ahantu hose usanga bari kumwe, ahantu hose bagiye usanga ibyo bakora nyine bigaragaza ko koko bafitanye urukundo. Tugarukanye iki muri My Heart Talking? Tugiye kuvuga kuri ubu bwitange bwa Yannick ndetse na Nyambo kuri uyu mubyeyi wabo bita umubyeyi wa kabiri, ariwe Bijiyobija ndetse na Foromina. Nk'uko mubizi, abareba iyi filime ya My Heart, Foromina ndetse na Bijiyobija bari mu myiteguro y'ubukwe, bari mu myiteguro y'ubukwe aho bashaka kugaragaza ibya kinyarwanda gusa, ariko bitewe n'uko bafite abangaba nyine basirimutse, Yannick na Nyambo, bakaba bifuza ko bakora ubukwe nyine bigaragara ko ari ubwa gisirimu, bitewe n'uko abangaba nyine babashyigikiye, babari inyuma, babaha amafaranga yo kwifashisha kugira ngo buri kimwe cyose kizabashe kugenda neza kuri uriya munsi. Nk'uko mubizi, uyu Yannick yemereye Bijiyobija ko azamukoreshereza ubukwe bwose mpaka burangiye, kandi buri kimwe cyose bakabasha kukibona, abantu bakanezerwa cyangwa se bagatangara bitewe n'uko babonye kwa Bijiyobija nyine ubukwe buhabaye, bityo kuko abantu batabikekaga mu bihe byo hambere. Murabizi ko bari abakene mu buryo bukomeye, uyu Yannick ariwe watangiye kujya agenda abahindurira ubuzima nyuma yo kumugirira neza, kuko bamutoraguye igihe yahuraga nyine n'abagizi ba nabi bakamwangiza, akagenda rero nawe abitura ineza bamugiriye gutyo, abona ko ari ababyeyi be mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Iteka n'iteka usanga nyine uyu mwana atajya yibagirwa ineza yagiriwe, kandi noneho Bijiyobija nawe usanga aba yicishije bugufi imbere y'umwana, bitewe n'uko aba amukorera ibintu nyine abona ari agatangaza kuri we, akavuga ati: "Rwose nubwo ntabyaye, ariko uyu mwana Imana yanyihereye ni uwo kumpoza amarira, kuko ibyo ankorera rwose njyewe ubwanjye birandenga. Reka Foromina sinakubwira." Nawe ati: "Uyu mwana." Muranibuka ko Yannick yigeze gusaba uyu mubyeyi ati: "Mbabarira njye nkwita mama nibura." Arabimwemerera, niyo mpamvu rero abita ababyeyi be muri ubwo buryo. Muratekereza kuri uriya musozi umunsi bakoze ubukwe, abantu noneho bazabibona bate? Ntibazagirira ishyari uyu muryango wa Bijiyobija? Guys, mbiteze amaso nanjye n'amatsiko menshi, ariko nyine murabona ko Nyambo ndetse na Yannick baryoheye mu rukundo rwabo, buri kimwe cyose baba bagikora bashyize hamwe, urukundo rwabo rukomeje kubera urugero abantu benshi bagiye batandukanye muri iyi nkuru ya My Heart. Niba nawe wifuza gukunda cyangwa gukundwa, nawe rebera urugero kuri aba bantu, uburyo ki bakundanamo mu buryo buzira uburyarya, nubwo nta zibana zidakomanya amahembe, ariko n'iyo hajemo akantu k'umubano utari mwiza, baba bazi uburyo bwo kugahandlinga, ibintu bigasubira ku murongo. Guys, mumpe comment mumbwire rero uko mwebwe mubona uru rukundo, kandi niba wakunze iyi nkuru ushyireho like, unayisharinge ku bandi kugira ngo buri wese abashe kunogerwa n'iyi nkuru. Ndi James Legend rero ubagezaho izi nkuru umunsi ku munsi. Imana y'u Rwanda ihorane namwe.